Yesu ashimwe na data bari mu rusengero ndabasuhuje mu izina rya Yesu hanyuma kuri kwizera Yesu TV nawe ndabasuhuje mu izina rya Yesu imigisha y'Imana ibane nawe mwese tugiye kuganira ku ijambo kuri umunsi wa Pentecote ni umunsi ukomeye ni umunsi itorero rya Kristo ryatangiye itorero ry'Imana itorero rya Kristo ryatangiye ku munsi wa Pentecote ero no muso komeye mu mateka y'umurimo w'Imana mu mateka y'ubwami bw'Imana n'umwanya ukomeye mu muso komeye kuko niho itorero ryatangiye ryatangiye buri ya munsi tugiye kureba ijambo ry'Imana turi ukuntu byagenze mu ncamake hanyuma twumve icyo Imana ivuga kuri uyu munsi wa Pentecote n'icyo buri wese akwiye kumva ko afite mu buryo bwo kunezeza Imana ibyakozwe n'intumwa igice cya kabiri umurongo wa mbere gusa n'uwa kabiri niho tugiye gusoma aravuga ngo umutwe w'amagambo aravuga ngo uko umwuka wera yamanukiye intumwa umunsi wa Pentecote usohoye bose bari bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane ukwira inzu bari bicayemo aya magambo ni amagambo atari menshi ntabwo nsomye byose uko byagenze kuko icyo nshaka kuvugaho icyo Imana yashyize ku mutima uyu munsi ni ijambo ryo guhuza umutima guhuza umutima kw'abantu guhuza umutima ni ikintu gikomeye cyane kuko abantu bahuje umutima bagera kuri byinshi ariko ntaragera kuri iyo ngingo nashaka kuvuga gatoya ku munsi wa Pentecote umunsi wa Pentecote wabayeho ukurikiye iminsi navuga ko itari myiza cyane ku ntumwa za Kristo kuko zari zifite ubwoba cyane kubera yuko batinyaga kwicwa byari mu bihe bikomeye cyane banzwe cyane n'ubutegetsi ndetse n'abandi bantu bamwe noneho bituma intumwa za Yesu zijya mu kintu cy'ubwoba bwinshi ndetse bajya ahantu hamwe barikingirana kuko batinyaga ikintu icyo ari cyo cyose cyashobora kuba cyababaho kibi kitari cyiza bitewe n'uko ubutegetsi butabashakaga ubutegetsi ubuntu bwari bubishimiye kuko bari abakristo kandi Kristo adakunzwe n'ubutegetsi icyo gihe Yesu mbere yuko asubira mu ijuru yababwiye ijambo yabwiye intumwa ze ati ndagiye ariko mugume mu murwa nta kintu na kimwe ashaka kumukora mu gihe cyose nzaba ntarabohereza umwuka wera kugira ngo ubashe kugira imbaraga zo guhamya aha hantu honyine muri Bibiliya yose niho tubona yuko Imana iri kubuza abantu kugira umurimo n'umwe bakora ahandi hose Imana iravuga ngo mukore muhaguruke mugende muhaguruke mukore umurimo w'Imana muhaguruke mubwirize ubutumwa bwiza muhaguruke mukore imirimo myiza ariko ahangaha mbere yuko mbese hagati yo kujya mu ijuru kwa Yesu no ku munsi wa Pentecote hariya hantu Yesu yababujije kugira umurimo n'umwe bakora mutegereze mu murwa mutegereze mbanze mboherereze umwuka wera mbanze mboherereze umwuka wera abahe imbaraga zo guhamya bagumye mu murwa nta kazi nta murimo n'umwe bari gukora niho hantu honyine Bibiliya tubona ibuza abantu kugira icyo bakora ariko ahandi hose ubungubu mujye mu murimo mukore cyane mukore umurimo w'Imana ubu turabyemerewe aho Imana yabibujije ni hariya gusa kandi impamvu twayababwiye kuko byari ibihe badafite imbaraga nyinshi ngo banatinyuke bavuge bahamye Yesu kuko bari batarahabwa imbaraga z'umwuka wera buraba burya nk'abakozi b'Imana cyangwa se abandi mukijijwe nyine ubwo mujye mumenya ko hari igihe Imana iba ishaka ko mutegereza ntimukajya mucugumbwa buri gihe byanze bikunze
simuze mu mwicare mwe gukora umurimo w'Imana ariko mujye mushishoza mubaza Imana murebe ko muri kwemererwa gutangira ikintu kiniki kuko ari igihe mama ataremererwa kugitangira bitewe n'impamvu z'Imana bitewe n'impamvu Imana ibizi ariko nubwo bimeze bityo nubwo Yesu yababwiye ati mutegereze mu murwa ntacyo babwiye mukora kindi mbese ubona bakora ka break bahawe ibyo byose hari ibintu bibiri numva navugaho byabaye muri kiriya gihe ariko si ukwivuguruza ahubwo nuko hari utuntu tumwe na tumwe twakorwa ariko nanone ntushyize imbaraga nyinshi mu bintu uri gukora icyo gihe ariko hari utuntu tumwe na tumwe twakorwa kiriya gihe muzi ko Yuda yari yamaze kwihakana Yesu aranimanika aza gupfa nyine ubwo Yuda kiriya gihe intumwa zashatse usimbura Yuda ari we Matiyasi ubwo twavuga ko muri kiriya gihe intumwa zari zifite ibibazo ibyo byose habayeho gushyira mu mwanya Matiyasi kugira ngo asimbure Yuda ikindi ni uko tubona yuko muri biriya bihe bigoye Yesu na ubwe yatoranije Pawulo yitwaga Sawuli Imana Yesu yamutoranya amwita Pawulo aho kuba Sawuli nyine ahindurirwa izina yitwa Pawulo yari Sawuli urumva no turimo twakozwe aho ngaho ni uburyo bwo gutunganya mbese gutunganya ibintu kugira ngo umurimo uzatangire kuko abantu bafite gahunda isobanutse gahunda yateguwe neza Yesu rero nubwo yabujije kujya mu mirimo iyi n'iyi bari hamwe ariko basenga kandi binginga Imana burya nubwo abo atari mu murimo cyane ariko gusenga no kwinginga Imana byo ntabwo bibujijwe kuko ntabwo bisaba ngo ujye mu muhanda yenda cyangwa se ujye ahantu gutya abantu bakubone gusenga ushobora gusengera iwawe ushobora kwinginga Imana uri iwawe mu nzu ushobora no gusengera mu mutima wawe ibyo ngibyo ntabwo bibujijwe nubwo waba utemerewe gukora imirimo iniye ariko gusenga byo ntabwo Imana ibitubuza no kwinginga Imana ntabwo Imana ibitubuza ibyo ni ibintu byakorwa kandi umuntu yenda ataremererwa gukora imirimo ni ikomeye ikindi tubona muri kiriya gihe ni uko habayeho gutegereza bihanganye ntabwo Yesu yahise yohereza umwuka wera bukeye bwaho cyangwa se mu minsi ingahe hashize igihe bategereje gutegereza amaze ko bivuna ariko bagumye gutegereza kandi mu gutegereza kwabo koko barashubijwe ubwo rero tujye tumenya gutegereza ubushake bw'Imana twihanganye nta bintu byose ari vite nta bintu byose ari pa hari iyo Imana igusaba gutegereza ukaba ufite isezerano ry'ikintu ugomba kubona ariko bigusaba gutegereza rero ni umwitozo umuntu wese ukijijwe akwiye kuba azi hari ibintu byinshi dutegereje mu buzima bwacu hari ibintu byinshi Imana ishaka kuzaguha hari ibintu byinshi Imana yakugeneye hari ibintu byinshi Imana yagupangiye byiza kuko ngo imigambi dufiteho ngo ni myiza si mibi ubwo hari imigambi myiza Imana igufiteho myiza cyane kandi ndayatuye mu izina rya Yesu mbatuyeho imigambi myiza y'Imana mbatuyeho imigisha y'Imana mbatuyeho rwose ibisubizo biva ku Mana ariko Imana ishaka ko rimwe na rimwe dutegereza kandi mu gutegereza ni naho tubona agaciro k'ikintu uburyo wategereje ikintu more you wait uko utegereze kurushaho gutegereza ikintu ni kurushaho kubona agaciro kacyo iyo ukibonye ubona gifite agaciro cyane kuko ugitegereje igihe runaka ubwo rero ni ukuvuga ngo mutegereze rero ibyo Imana yabageneye bimwe mumaze kubibona ariko ibindi mugitegereje mwihanganye mu gutegereza kwanyu ubwo rero bategereje ariko kuko bagiye kubona umwuka araje nk'uko babisezeranije uyu mwanya tugeze mu ngingo nyamukuru y'ijambo ry'uyu munsi guhuza umutima ngo bari mu mwanya umwe bahuje umutima
bari mu mwanya umwe bari muri mudi yo gusenga bari mu mwanya umwe buri wese ari gusenga Imana ari kwinginga Imana bari mu bihe bakeneye Imana cyane kurusha hari ibihe byatambutse kuko Yesu wawe yamaze kugenda bameze nk'aho mbese ntabona bango basigaye nk'ifubyi ariko ntabwo Yesu yarakibarimo ngo bamubone n'amaso yarasubiye mu ijuru bari mu mwanya bakeneye Imana cyane bari mu mwanya wo gusenga basenga ngo bahuje umutima guhuza umutima uyu munsi ibyo jambo Imana yampaye guhuza umutima abantu bafite gahunda nziza nta kintu cyiza nk'icyo ngicyo guhuza umutima mufite gahunda nziza y'umurimo w'Imana guhuza umutima mufite gahunda nziza yo gufasha abantu guhuza umutima mufite gahunda nziza yo kubaka itorero ryanyu guhuza umutima mufite gahunda nziza yo kubaka igihugu gushyira hamwe mbese guhuza umutima mufite target mufite ikintu cyiza mugamije nta kuntu bisa ariko iyo mudahuje umutima rero ni ibintu bibi cyane nuko ntafite yenda uburyo nabikora hano buri wese muri mwe ushobora kuba ufite indirimbo nziza indirimbo ukunda indirimbo z'Imana ukunda hari izo mu gitabo cy'indirimbo zo gushimisha cyangwa se n'agakiza hari indirimbo z'ibihimbano by'umwuka hari indirimbo z'abahanzi ba gikristo hari indirimbo mukunda cyane sigiye kuvuga yenda abahanzi ngo mvuge uyu n'uyu mvuge uyu n'uyu mvuge uyu n'uyu ariko utekereza ufashe uri iwawe mu rugo cyangwa se aho naho wicaye aho ngaho ukaba ufite uburyo washyiramo indirimbo nziza ukunda imwe ugashyiramo n'indirimbo yindi nziza none ukunda itari ya yindi washyizemo hano ugashyiramo indirimbo nziza none ukunda itahuje n'iya yindi ushyizemo zikaba nk'indirimbo nk'icumi zose ukunda ugafungura volume icyarimwe hari indirimbo wakumva muri izo zose hari indirimbo imwe wakumva waba urimo kumva icyo gihe biba urusaku ni indirimbo nziza nyinshi wafunguriye icyarimwe biba urusaku ntacyo bitanga burya rero guhuza umutima biba byiza iyo abantu bahuje umutima ariko bafite gahunda nziza iyo abantu bahuje umutima bafite ibintu bitandukanye iyo abantu bahuje umutima bahuje umutima mu bintu bitandukanye bidahuje iyo abantu bahuje umutima mu bintu bitandukanye nako ntabwo bahuje umutima neza mu by'ukuri iyo abantu bari hamwe ariko badahuje reka bivuge gutyo icyo gihe ibyo bakora byose nta gaciro biba bifite iyo abantu bari hamwe nubwo baba ari benshi ariko batari guhuza buri wese afite indirimbo ye nziza yashyizemo cyangwa se ntakemeza cyangwa intebe mbi ariko iyo buri wese afite ibyo yazanye bidahuje n'iby'undi bakaba bari hamwe ariko badahuje imyumvire ntacyo babasha kugeraho abantu iyo bahuje umutima rero nibo babasha kugera ku kintu nubwo cyaba gikomeye babasha kukigeraho hari ahantu hantangaje nsome iri jambo nibutse kuri Tour de Babel ku munara w'i Babel abantu bishyize hamwe bavuga ngo tugiye kubaka umunara muremure ngo tuwubake ngo tuzamure ngo tugere ku Mana sinzi ndakubaye kubishobora kuko urumva kugera ku Mana se ni gute bubaka gutyo nta mu buryo mu myumvire y'icyo gihe na tekinoloji yabo y'icyo gihe no kumenya na geografi yabo y'icyo gihe n'ubumenyi bwabo bw'icyo gihe bumvaga bazubaka umunara muremure bakazagera ku Mana ariko kugira ngo muri iki gihe turimo n'indege iyo zatumbagiye ntabwo zigeraho bumvaga bameze ko bashobora kuzamura inyubako yabo kugeza bageze ku Mana bakayibona bakaba bati iyi ni ya Mana twajyaga twumva none tuyigezeho kubera inyubako twagize yacu ndende nubwo bafite imitekerereze iri cip iri hasi ariko Imana yaravuze itaba abantu abantu kuva bahuje umutima byanze bikunze icyo bashaka kugeraho bazakigeraho noneho Imana yavuga iti bahuje umutima ariko bagamije ikintu kitari cyiza ariko kuva bahuje umutima byanze bikunze bazagera ku kintu
kigifatika ariko kimbangamiye imana ngo bagiranye indimi noneho ntibumvikana utumye indi tafari aho yaza itafari akazana umucanga umufundi atumba ndi umwiko undakazana itafari noneho ntibumvikana inyubako irabananira neza kuko buri wese yakoraga ibitahuje n'ibyundi ntibumvikane ku mikorere yabo kubaka biranga rwose neza inyubako yabo ntabwo yakomeje nyine ubwo birasenyuka ariko navuga imana ibatatanya gutyo ikoresheje kubabuza gushyira hamwe kuko bari bashatse gushyira hamwe mu kintu kitari cyiza gushyira hamwe mu kintu cy'umugambi utari mwiza umugambi wo kugira ngo babone iyo mana kandi batanayubaha nibura mbese bumva imana yavuga iti kuva bashyize hamwe kuva bahuje umutima icyo bashaka kugeraho cyose bazakigeraho reka nkore ku buryo badakomeza guhuza umutima uburyo imana igisenya imigambi y'abantu bashaka guhuza umutima mu bugome no mu bintu bibi imana yayica guhuza umutima kw'abantu babi imana igisenya guhuza umutima kw'abagambanyi imana igisenya guhuza umutima kw'abanyabyaha imana igisenya guhuza umutima kw'abantu bafite imigambi mibi ku buzima bwawe mwene data imana ijya isenya guhuza umutima kw'abantu bakugambanira bari kugupangira ibintu bibi imana ijya igisenya guhuza umutima kw'abagizi ba nabi imana ijya isenya guhuza umutima kw'imigambi mibi y'abantu imana irabisenya rwose ntibyakomeje uyu munsi w'abapantekote uho habayeho guhuza umutima bari gusenga habayeho guhuza umutima bategereje icyo Yesu yabasezeranije habayeho guhuza umutima baha imana icyubahiro habayeho guhuza umutima kugira ngo mbese guhuza umutima kwabo kwavuye no mu gukizwa kwabo bari bakijijwe bahuza umutima baravuga bati duhuze umutima dusenge dushyire hamwe tuvuge rumwe tuhuze umutima dutegereje icyo Yesu yavuze guhuza umutima kumeze gutyo rero imana ijya iguha umugisha bene data mugira guhuza umutima kwabahesha umugisha mugira guhuza umutima mu itorero musengeramo mwiryanira mu itorero musengeramo nimuhuze umutima mu itorero ryanyu nimuhuze umutima mu cyerekezo kimwe mugamije kuzamura itorero ryanyu no guhesha imana icyubahiro abantu musengera hamwe mu itorero rimwe nimuhuze umutima mukore ibituma mushobora kwegerana abakristo muri rusange nimuhuze umutima nubwo tudasengera mu matorero amwe ariko duhuze umutima ku bijyanye no gushyira icyubahiro cy'imana hejuru duhuze umutima mu byiza duhuze umutima mu mirimo myiza duhuze umutima mu gufashanya duhuze umutima mu kugira neza abandi bantu twubake imigambi myiza duhuze umutima dushyire hamwe imana izaha umugisha imigambi yacu myiza iyo abantu bashyize hamwe imana irabashyigikira iyo abantu bahuje umutima iyo bafite harimoni iyo bafite guhuza umutima imana ijya iha umugisha abantu bose bahuje umutima bafite imigambi myiza abantu bahuje umutima bafite imigambi myiza bashaka kubaha imana bashaka guhesha imana icyubahiro bashaka gushyigikira umurimo w'imana iyo muhuje umutima mu ubwo buryo imana ijya ibashyigikira imana ikunda abantu bahuza umutima mu nyungu zayo mujye muhuza umutima mu nyungu z'imana muve mu migambi mibi turi kubona ibintu byinshi ku ma social media abakozi b'imana basubiranamo biriya ntabwo ari byo nimuhuze umutima muvuge rumwe muvuge ibihesha imana icyubahiro mwisenyagurana kuko Yesu yavuze ngo nimubumwe nubwo abantu bose bazamenya ko muri abana b'imana mubumwe muhuze umutima ni ikimenyetso cy'uko mukijijwe nimuhuze umutima nitwongera kumva kuri social media ibintu bibangamye by'abantu bakoze imana bahanganye bizatubabaza ariko nitwumva ba bandi bavuga ngo ntibajyaga bahuza umutima noneho ngo bahuje umutima tuzashima imana aho kumva impaka z'abantu bahanganye kuri YouTube aho tuzabone ikiganiro cyangwa se ibiganiro by'abakozi b'imana bari gushima imana bari kuvuga rumwe bahuje umutima pantekote y'uyu munsi ibe pantekote igarura abantu mu mwanya mugaruka mu mwanya mwiza wo guhuza umutima muve mu matiku muve mu nzangano muve mu gupingana muve mu gutemerana abakozi b'imana mukwiye kwemerana ntabwo mwese muzareshya ngo mugire yenda imbaraga zimwe cyangwa se mugire ibikorwa bimwe ariko
mujye mwemerana nk'abakozi b'Imana mwe gusuzugurana mwe gusebanya mwe gusenyana ahubwo muhuza umutima mu murimo w'Imana abantu b'Imana mukwiye guhuza umutima kugira ngo abandi badakijijwe babone imbuto zanyu nziza bahere ko bahimbaza so mu ijuru muhuza umutima mushyire hamwe ubabajije batekana ko muzi te umukozi mu muvuge neza mwivuga nabi abakozi b'Imana bagenzi banyu mwinegura namwe negura abagenzi banyu b'abakozi b'Imana kandi n'abandi bose batari abakozi b'Imana nabo mwibanegura mwivuga nabi abandi bantu nimuhuza umutima muba abakristo bahuza umutima bakijijwe bafite ubumwe bakundana ntabwo mushobora guhuza umutima mudakundana burya guhuza umutima bisaba ko abantu babakundanye ntabwo uhuza umutima n'umuntu ufite ishyari ntabwo uhuza umutima n'umuntu wanga ntabwo uhuza umutima n'umuntu ufite inzika ntabwo uhuza umutima n'umuntu ufiteho gahunda mbi uzi kuzahemukira ntabwo uhuza umutima n'umuntu upinga ngo uyu nguwe ntabwo uhuza umutima n'umuntu utemera ko ari umukozi w'Imana mukwiye gukundana mukwiye kwemerana mukwiye kuva mu mashyari mukwiye kuva mu gupingana mukwiye kuva mu gusebanya hari ibintu byica ubumwe ibyo rero byica ubumwe bituma nta rukundo ruboneka mubanze mushaka urukundo nimukundana niho muzabona abana b'Imana by'ukuri kandi nimukundana muzahuza umutima ntabwo muzahuza umutima mudakundana mushakishe urukundo bariya abantu bari mu cyumba hariya zira ntumwa bose bari hamwe bari 120 bahuje umutima mana mutekereza abantu 120 bose bari bahuje umutima ni paruwasi yose abantu 120 bari bahuje umutima ni ikimenyetso cy'uko abantu bari bakijijwe naho ngo abantu ni 10 ntibabumvikana ubu itorero ry'abantu 30 baba baryana itorero ry'abantu 50 baba bari mu matiku ariko aba ngaba bari 120 ngo bose bahuje umutima harimo abagabo harimo abadamu harimo abantu bakuze harimo n'abasore Yohana yarakiri mutoya urebye umuntu umwe niwe ari mutoya harimo abantu bakuze ba Petero bari bakuze n'abandi bakuze bandi abo bose bari bahuje umutima harimo abadamu bose n'abagabo bahuje umutima ari 120 bose ntawe uri gupinga undi ntawe uri gusebya undi ntawe uri kurya urwara undi anegura undi mugenzi we bose bahuje umutima bahuje umutima niho umwuka bari yagize gute niho yamanutse niho yamanukiye ntabwo umwuka yawe yamanukira muri mu matiku namanuka muzamubeshya ntabwo azaba ari wowe ntabwo umwuka yawe ashaka kumanuka gukurikira abantu bari mu nzangano no mu gusebanya ntabwo umwuka yawe uzaba ujaza bahaje undi mwuka kuko ari ibintu ndashaka kuvuga mu birebe ko ndangiza ubundi dukikijwe n'imyuka umwuka wera ni umwuka nyine w'imana ni umwe ariko hari imyuka yindi ya satani nayo ibishakisha ngo iyo uri guhamagara umwuka wera kandi utihanye iyo uhamagara umwuka wera kandi uri mu nzangano iyo uhamagara umwuka wera kandi ufite abantu uri kugamba nawe wenda muba mwicaranye aho ngaho iyo uhamagara umwuka wera kandi abantu muri kumwe bose wumva wicaye ahubwo bakavaho ntabwo haza umwuka wera ahubwo haza undi mwuka kuko iyo uhamagaye umwuka wera ntaze kubera ko ntashobora kuza mu byaha haza undi mwuka ntabwo ushobora kubona umwuka uzi iyo uhamagaye umwuka wera haza umwuka wera nyine w'ikijijwe udakijijwe haza undi mwuka niyo mpamvu usanga abantu bamwe bavangiwe abandi bari guhanura ibitari byo abandi ibintu nk'ibyo kuko buri gihe hari imyuka iba yiteguye kuba yaza bitewe n'uko uba uhagaze iyo uhagaze neza haza umwuka wera iyo muhuje umutima haza umwuka wera iyo mudahuje umutima haza indi myuka neza ikabasenyamura ubwo tujye gusenga imana idufashe uyu munsi wa Pentekoti utubere umunsi wo gutekereza uburyo twakundana kuko ntabwo tuzahuza umutima tudakundanye mubanze mukundane kunda mugenzi wawe Yesu ati mukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda kandi ngo icyo utifuza ko mugenzi wawe yagukorera nawe ntukagikumukorere ubundi Yesu yarabisobanuye niba wifuza ko abantu bagukunda nawe ukunda abandi niba wifuza ko abantu bagufasha nawe ufasha abandi niba wifuza ko abantu bakuvuga neza nawe uvuga neza abandi bantu niba wifuza ko abantu mbese icyo wifuriza cyifuriza n'abandi urukundo ni muri ubwo buryo bimeze iyo wifuriza abandi ibyo nawe wifuriza uba ufite urukundo kandi ngo mukunde n'abanzi banyu abo mwita abanzi banyu mubakunde
mubuhoke mubuhoke mukundane muve mu nzangano muve mu matiko muve mu gupingana muve mu mashari muve mu bintu bidafite umumaro kugira ngo duhuze umutima dukundane duhuze umutima kugira ngo umwuka arabashe kuza ubwo azatubonekera ko duhuje umutima ngo bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima ubu ngubu abantu bashobora kuba bari mu mwanya umwe ariko badahuje umutima abantu bakaba bicaye mu rusengero mu mwanya umwe ariko badahuje umutima kandi basaba umwuka rero namanuke bari mu mwanya umwe ariko badahuje umutima ntabwo azamanuka hazaza undi mwuka none umwuka uzaza rero mudahuje umutima azabasenyagura noneho nibyo bimaze kugira ngo byose bishwanyaguze niyo mpamvu usanga amatorero amwe afite ibibazo barahanagura umwuka rero kandi bari mu nzangano ntabwo ari uzaza hazaza undi mwuka wowe ntimuzawukira urabona dusaba imana kugira ngo iyi pantekoti tubere pantekoti yo kutwibutsa guhuza umutima kandi guhuza umutima bishyigikirwa n'urukundo gukunda bene data no gukunda abandi bose dusenga imana mwami yesu kuri pantekoti wohereje umwuka wera nk'uko wabisezeranye kandi yasanze intumwa zihuje umutima byoroheye umwuka wera kumanuka kuko yabonaga abagiye kujyamo bari bahuje umutima byageze neza cyane habaye ibitangaza bitazibagirana mu mateka y'isi y'ijuru bari bahuje umutima ari abantu 120 ubu ngubu twebwe byatunaniye n'abantu 30 ntibagihuza umutima n'abantu 10 basengera hamwe ntibahuze umutima n'abantu 60 basengera hamwe ntibahuze umutima mwami dutabare tabari isi tabari itorero ryawe tujye tuba mu nsengero turi abantu 100 duhuje umutima turi abantu 500 duhuje umutima turi abantu 15 duhuje umutima turi abantu 48 duhuje umutima duhe guhuza umutima yesu kugira ngo tubashe kwakira impano y'umwuka wera uyu munsi wa pantekoti ndasabye mwami kugira ngo wibutse abakozi bawe wibutse abantu bose basenga mu izina rya yesu ko bakwiye gushaka uburyo bahuza umutima bakundane uduhe gukundana kugira ngo tubashe guhuza umutima maze twakire amasezerano waduhaye wadusezeranije yose mu izina rya yesu niho byambaje amen.